Kera mu gihugu cya kure hariho umugabo w'umubaji witwaga Karimunda. Karimunda yibaniraga mu bukene ariko burimo amahoro n'umugore we. Yarabyukaga buri gitondo agafata indogobe ye akajya mu ishyamba gutema ibiti byo kubaza ubundi agacuruza imbaho. Umunsi umwe ari mu ishyamba yumva urusaku rw'indogobe nyinshi n'abantu bagenda bihuta bagana aho yari aherereye, kandi abo bantu basaga n'abanyarugomo. Nuko Karimunda aribwira ati uko biri kose ibi ni ibisambo, reka nihishe. Nuko ahisha indogobe ye, arangije yurira igiti arihisha. Akimara kwihisha ba bantu nabo bagera hafi neza y'igiti yari yihishemo. Karimunda arabitegereza neza asanga ni abagabo 40 buzuye. Nuko muri ako kanya abo bagabo batangira gukura imizigo iremereye ku ndogobe zabo. Nuko umukuru muri bo yegera urutare rwari hafi aho ariyamira ati urutare rwa Ndaba funguka. Nuko muri ako kanya akimara kuvuga ayo magambo rwa rutare ruriyasa rurafunguka. Urutare rumaze gufunguka bya bisambo byinjiramo umwe umwe na ya mizigo yabyo. Igisambo cya nyuma kimaze kwinjira wa muryango w'urutare urifunga uraca. Karimunda wahari aritegereza arumirwa gusa akomeza kwihisha. Maze hashize akanya gato rwa rutare rurongera rurafunguka maze bya bisambo bisohokamo. Uwanyuma amaze gusohoka umukuru wa bya bisambo ahagarara imbere ya rwa rutare. Nuko arongera ariyamira ati urutare rwa Ndaba ongera wifunge. Urutare rurifunga maze bya bisambo birashogoshera biragenda. Karimunda amaze kubona ko bya bisambo birenze yururuka cya giti yari yuriye yegera rwa rutare maze nawe asubiramo ya magambo agira ngo arebe ko rwa rutare rufunguka ati urutare rwa Ndaba funguka. Rumaze gufunguka Karimunda yinjira muri rwa rutare ariko atungurwa n'ibyo abonyemo. Yasanze urwo rutare rwuzuyemo zahabu, feza n'andi mabuye menshi y'agaciro. Areba hirya areba hino maze ateramo imifuka 3. Arangije arasohoka ageze hanze asubiramo ya magambo umukuru w'ibisambo yavuze ati urutare rwa Ndaba ongera wifunge. Nuko afata ya mifuka yishyira ku mugongo w'indogobe ye arangije arataha. Ageze imuhira yereka ya mifuka umugore we. Umugore aratangara cyane maze atekereza ko umugabo we yibye iyo mifuka. Niko kumubaza ati izo zahabu zose wazikuye he? Maze Karimunda amutekereza uko byagenze kose. Umugore we arishima maze abwira Karimunda ati reka tubare turebe umubare wa zahabu zirimo hano. Naho Karimunda ati sigaho, ahubwo reka ducukure umwobo dushyiremo iyi zahabu tuzayikoresha nyuma. Umugore aramubwira ati ntacyo we sigara ucukura uwo mwobo, ngiye gutira umunzani wo gupima ibiro by'iyo zahabu kwa Kasimu. Kasimu yari mukuru wa Karimunda akaba umukire cyane gusa nanone akagira umutima mubi n'ubugugu. Ntiyari yarigeze y'icyo afasha muri umuna we. Nuko Karimunda yihanangiriza umugore we ati genda ariko uramenye ntuze kumubwira ibya ziriya zahabu, nta muntu n'umwe ugomba kubimenya. Umugore ajya kwa Kasimu gutira umunzani. Kasimu aramubaza ati ese uwo munzani murawushakira iki ko nta zahabu yo gupima mufite? Umugore ashaka ikinyoma mubeshya ariko Kasimu ntiyashira amakenga. Aragenda afata umunzani munsi awusigaho ubuki, arangije aho wa mugore arawujyana. Awugejeje mu rugo bapima ya zahabu yabo. Barangije kuyipima Karimunda aragenda ayitaba muri wa mwobo yari yacukuye. Bamaze guhisha ya zahabu yose umugore atirura wa munzani kwa Kasimu. Ariko ubwo umugore akaba ntiyari yabonye ko munsi ya wa munzani hafasheho zahabu kubera bwa buki Kasimu yari yometseho. Ayigejeje kwa Kasimu, Kasimu areba munsi asanga hafashwemo zahabu maze arumirwa cyane ati sindi gusobanukirwa ahantu aba bakene bakuye iriya zahabu. Bukeye Kasimu arabyuka ajya kwa Karimunda aramubwira ati niko shaka Karimunda we, zahabu ufite wayikuye hehe ko narinzi kuri umutindi? Akomeje kumutera ubwoba. Karimunda rero aramubwiza ukuri amubwira aho yakuye iyo zahabu, ariko amusaba kutazagira uwo abibwira. Undi ahubwo aramutitiriza ati njyana aho urwo rutare ruri njye kureba. Bikomeje kwanga amujyanayo. Nuko bukeye Kasimu arazinduka ashorera indogobe ze 2 maze azijyana kuri rwa rutare. Arugeze imbere nawe avuga ya magambo ati urutare rwa Ndaba funguka. Nuko rwa rutare rurafunguka. Kasimu abonye ikiri muri rwa rutare arumirwa, ahita atangira gutsindagira zahabu mu mifuka yari yitwaje. Amaze kuzuza zahabu muri ya mifuka ajya imbere ya rwa rutare ngo asohoke. Agize ngo ararusaba gufunguka asanga yibagiwe rya jambo bajya bavuga ngo urutare rufunguke. Aragerageza ati urutare rwiza funguka, urutare rwema funguka. Biranga aheramo. Muri ako kanya bya bisambo bigaruka kuri rwa rutare. Bigeze hanze igikuru muri byo kiti urutare rwa Ndaba funguka. Rufungutse ibisambo bitungurwa no gusangamo Kasimu. Niko kwibwira biti uyu ni wowe twibye zahabu yacu. Nuko bamugirira nabi bamutsinda aho ngaho barigendera. Bumaze kwira umugore wa Kasimu ariruka ajya kwa Karimunda gutabaza. Nuko Karimunda yerekeza mu ishyamba kuri rwa rutare. Agezeyo abona indogobe 2 za mukuru we, ahita asobanukirwa ko Kasimu bya bisambo byamugiriye nabi. Nuko asubira imuhira abwira umugore wa mukuru w'inkuru mbi, arangije amwihanangiriza kugira uwo azabibwira. Uko iminsi ishira Karimunda n'umugore we bakizwa na ya zahabu ndetse bakomeza no gufasha umugore wa Kasimu. Batangira kujya bakora n'ubucuruzi maze si ugukira karahava. Hagati ariko wa mukuru w'ibisambo akabona zahabu bahishe mu rutare ikomeza kugenda igabanuka cyane. Nuko abitekerezaho arangije abwira umwe mu bisambo ati ugende mu mujyi hose
ugenzure niba nta muntu wakize bitunguranye cyangwa akaba agenda yishyura ibicuruzwa akoresheje zahabu. Nuko icyo gisambo kiragenda kijya mu isoko, kiritegereza, kigenda kigenzura abantu bose, kiza kubona Karimunda atanga zahabu, niko kumukurikira kugeza iwe. Igisambo kimaze kuhabona gishyira ikimenyetso ku nzu ye, ubundi kiriruka kirigendera. Bumaze kwira, umugore wa Karimunda arasohoka ashaka kujya kugaburira amatungo. Asoje agiye kwinjira mu nzu, abona cya kimenyetso ku muryango w'inzu, ahinda umushyitsi, ahita amenya ko atari ikimenyetso cyiza. Nuko aragenda afata irangi ashyira ibimenyetso nk'ibyo ku miryango yose y'abaturanyi. Mu rukerera bya bisambo byose bijya gushaka kwa Karimunda ngo bigarure zahabu yabyo. Bigeze mu gace biraheberwa kubera ko inzu zose zari ziriho ikimenyetso nka kimwe mugenzi wabo yababwiye. Nuko barashoberwa barataha. Ariko umukuru w'ibisambo we ntiyanyurwa, niko kwihinduranya ajya mu isoko kugira ngo arebe ko yazahabona Karimunda. Aza kumubona, aramukurikira amenya urugo atahamo. Bugorobye ajyayo maze arakomanga. Karimunda bari uza kumufungurira. Nuko igisambo kiramubwira kiti, nakoze urugendo rurerure nikoreye ingunguru z'amavuta menshi, nagira ngo nkubaze niba utareba ko wayagura, kuko bambwiye ko uri umucuruzi ukomeye cyane. Karimunda yibwira ko cya gisambo ari umucuruzi, aracyemerera ati, uze kuzana ndebe mbonereho no kuguha icumbi. Bugorobye cya gisambo kizana ingunguru 40 bazinjiza mu nzu kwa Karimunda. Mu gihe Karimunda na cya gisambo bari gusangira baganira ku meza, umugore wajya gutera ijisho kuri za ngunguru z'amavuta ngo arebe. Agezeyo yumva amajwi agira ati, ese turasohoka ryari? Akimara kubyumva amenya ko ari umutego bya bisambo byabateze kugira ngo bibagirire nabi. Aragenda ajya mu gikoni ashyushya amavuta, aragenda yasoka muri za ngunguru zirimo bya bisambo, nabyo bipfiramo, biraceceka bihiramo. Igicuku kinishye, cya gisambo kivaho bakiraje kijya kureba bagenzi bacyo muri za ngunguru kugira ngo basohoze umugambi mubisha wabo. Gisanga bahiriyemo, kimenya ko gisigaye cyonyine, nuko gikizwa n'amaguru, kiriruka kigenda ubutazagaruka. Umugani ngo ubumwe buranuka bawuca iyo babonye umuntu wizirika ku wundi bafitanye isano bataziranyeho, ariko akarenga kamwihomaho. Nibwo bavuga bati ubumwe buranuka. Wakomotse ku mwana wa Murindahabi wa Nzabirinda Biruhanga na Mbandazi, yari yamubyaranye n'umukobwa ngo utegure w'igasogi na Rusororo ahagana mu mwaka w'1700. Kera mu Rukarya hitwa Ruhanga na Mbandazi hari umugabo akitwa Nzabirinda, abyara umuhungu witwa Murindahabi. Uwo muhungu akura akunda guhiga, biranamuhira, imbwa ze ziba intozo cyane. Hari abakeka ko yabayeho ku ngoma ya Cyilima Rujugira. Nuko ngo rimwe azinduka ajya guhiga, ageze ahitwa Rusororo ahahurira n'umukobwa w'ikirongore wazindukanye n'abandi bakobwa bajya kwahira. Uwo mukobwa yitwaga ngo utegure, iwabo hari Gasogi na Rusororo. Nuko Murindahabi amukubise amaso aramusuhuza. Ngo utegure ariruka kuko yari agitinya. Murindahabi amwirukaho aramufata, aramugundira, aramusambanya, amugwamo urwuba, ahera ko arapfa. Ariko amaze kumutera inda, amaze gupfa, ngo utegura arumirwa abura uko abigira, niko gukururuka muri wa murambo awushyira mu gihuru. Nuko amucuza uruhu yari akenyeye n'umwitero warwo, arabijyana abishyira mu gaseke ke k'ibirongoranwa, arakanira aryumaho. Agaseke aragahisha kugira ngo hatazagira umuntu ubona izo nkwi. Yiberaho yanda yasamye irashira iragaragara. Bayita uy'umugabo wamurongoye, n'ahariya Murindahabi bahuye akamugundira. Inda arayitwita, igihe kigeze abyara umwana w'umuhungu. Ngo utegure yamwitegereza agasanga asa na wa muhungu wamugundiriye, akiherera akarira. Nuko uwo mwana amaze guca akenge, buke se wa Murindahabi dore ko ataraza aho umuhungu we yaguye, yaherutse ajya guhiga ntiyagaruka, akora abagaragu be ajya guhakwa. Mu nzira agera ku rugo rurimo wa mukobwa ngo utegure wabyaranye n'umuhungu we. Ku muharuro wabo hakaba umunyinya, awicaramo yugama izuba n'abagaragu be, bamuha inzoga aranywa. Wa mwana wa ngo utegura aturuka mu rugo asanga abo bantu. Abagezemo yizirika kuri Nzabirinda, amwihomaho amuryama ku kibero. Inzoga imaze gushira kandi bamaze no kuruhuka, barahaguruka ngo bakomeze urugendo rwabo. Baragenda bicumye gato, umwana agenda yiruka ahagarara imbere ya Nzabirinda ararira cyane agira ati, garuka urare. Nzabirinda aramuhendahenda amugarura mu rugo iwabo. Amugejejeyo arahora. Asubiye ku rugendo, umwana amufata mu runyenyeri aramukomeza. Gutegura bibonye ajya haruguru ararira. Yari yamaze kumenya ko uwo musaza ari sekuru w'uwo mwana. Naho Nzabirinda n'abandi bakavuga ko uwo mwana ari kwikundira uwo musaza gusa. Bigeze aho umwana yasheze, Nzabirinda basaba icumbi, bamuha inzu ayicumbikamo. Agiye kuryama, umwana arasizora, bituma Nzabirinda amuterura amujyana ku icumbi rye. Iwabo baje kumuterura aranga, baramwihorera ararana na Nzabirinda. Buracya Nzabirinda ajya gusezera kuri nyir'urugo, umwana amwomaho agize ati, murabeho nguwo umuntu wanyu. Umwana araturika ararira, bose barumirwa. Nzabirinda abwira nyir'urugo ati, ibi mbikitse nte? Ngaho nimumumpe tumujyane nzamugarura. Nyir'urugo ati, ntibishoboka, nimumureke agumye arire, ihereza ribuze guhora. Ubwo Nzabirinda yabwiraga nyir'urugo yicaye. Wa mwana
ngo abyumve amugwa mu ijosi. ngo utegura abibonye ananirwa kubyihanganira ararira. none harira ku mugaragaro ntiyabasha kujya kwihisha nka mbere. abari aho bose barumirwa. nibwo Nzabirinda abwiye abantu be ati nimusubize ibintu mu icumbi dushaka uko tubigira. Nzabirinda asubira ku icumbi, umwana amwomaho. abari aho bose barumirwa bibaza icyatumye uwo mwana ashegera uwo musaza Nzabirinda. noneho Nzabirinda ajya inama na nyir'urugo yuko aza kugenda mu gicuku umwana agisinziriye. umwana ararakanuye ntiyasinzira. Nzabirinda yajya kubyuka umwana agashigukira hejuru. bigeze mu gitondo umwana arakomeza yizirika kuri Nzabirinda, rubanda baratangara. ubwo ibya Nzabirinda n'uwo mwana byabaga nyir'urugo atazi inzoga y'inturire. inzoga imaze gushya ngo utegura abwira umugabo we ati hamagara so n'abavandimwe ngira icyo mbabwira. nyir'urugo atumira se n'abavandimwe n'abaturanyi be. bamaze kugeraho abwira ngo utegura ati abo wantumye bose nabazanye, sobukwe, abagabo banyu n'abaturanyi ngabo baje, none babwira icyo wabatumirisha. ngo utegure ngo yumve amagambo y'umugabo we, ikiniga kiramwegura araturika ararira. abari aho bati ahari urugo rwatewe n'umuntu wishwe n'amarira. amaze kwihanagura amarira aratangira ababwira ati bantu baraha, nagize ibyago kera nkiri umugeni ndabyihorera ntimwabimenya. nagiye kwahirira usororo ngitinya, nkura na se w'uyu mwana wanjye aramfata ntera inda y'uyu mwana. amaze kuyintera ahera ko arapfa. mucuza imyambaro yari yambaye na n'ubu ndacyayifite. amaze kubivuga ahubuza ka gaseke agashyira hagati y'aba bagabo bateranye aragakanurura. za mpa zikubita imbere yabo araturika ararira. arongera arihanagura aravuga ati uyu mwana ni uw'uyu musaza, niwe sekuru, umuhungu we niwe wanteye inda y'uyu muririra. abari aho bose barumirwa. noneho Nzabirinda ati icyakora amagambo adatinywe nk'amacumu, izi mpu ni iz'umwana wanjye murinda habi koko. twamubuze kera ntitwari tuzi urupfu rwe. abatekerereza imizimirire ye. arangije abari aho bose bati mbega ubumwe ngo buranuka. wa mwana bamwegurira Nzabirinda aramujyana. nyir'urugo arabyemera na sekuru n'abandi bari aho bose bati namujyane n'iby'ukuri ubumwe buranutse. nuko Nzabirinda atanga inka y'inguramuja ajyana umwuzukuru we witaruye atyo. ubumwe buranuka bihera ubwo bihinduka umugani. niko kandi uwo mugani uretse abawushingira kuri uwo mwana wa murinda habi na ngo utegure wo mu rukaryi witaruriye sekuru, hari n'abawuterurira ku mugenzi utazwi kirari wagundiriye umukobwa ku rugendo akamugwamo urwuba agapfa ariko amuteye inda. bene ubwo buryo bwo guhimba inkuru itagira gihamya nk'iyagize kibara nabwo bubaho. abatekereza ikabuhariwe bakabukoresha. inkuru itaranguruye bakayihagarika bakayikagiraho ihame nk'aho bayihagarayeho. mbese dore nk'ibi bati rimwe umusore yoherejwe na Sibwami kumuhakirwa, amukorera impamba, amuha n'abagaragu bo kubana nawe. aragenda ageze mu nzira ahahuriye n'abakobwa bava gukura ibibohesho mu rufunzo. abwira abo bari kumwe ati nimumpagarikire bariya bakobwa. barabahagarika. abakobwa baremera barahagarara. abasaba kumubyinira barabimugirira. ariko umukobwa umwe warusha ubwiza bose, uwo muhungu aramubenguka cyane yumva akwiye kumurongora. bimaze kumwuzuramo neza atuma umugaragu w'umwishywa rwihishwa. umugaragu aragenda arawushaka arawubona, arawuca awuhisha hafi y'aho abo bakobwa babyinira. barangije kubyina abwira uwo yatumye umwishywa ati wumpe. arawumuha. abakobwa bawubonye bose bariruka barahunga kuko batari bazi uri burongorwe uwo ari we. wa musore yirukankana uwo yabengutswe arawumutera atinda kurongoye. abandi barabyumva, abagaragu be bamuha impundu. nuko wa musore akomeza umugeni we, abandi bakomeza kwiyirukira bibwira ko bakiri bose. bageze hirya cyane barahagarara bararindana. bamaze guterana biburamo umwe biyemeza ko ari we warongowe. batangira kwibaza icyo bakwiye gukora, ari ugusubira inyuma aho mugenzi wabo yasigaye, ari no guhatiriza bagataha. bamwe bati uburije nimuze dutahe tugiye kuvuga uko byagenze tubarangire n'aho undi yasigaye. mu gihe bakiri muri izo nama babona umwe mu bagaragu ba wa musore aje yihuta bahamagara ngo bamurinde abaha ikintu cyabo bataye. barahagarara baramurinda. abageze habaha wamwishywa ababaza n'iwabo barahamwereka. bakomeza inzira barataha, nawe asanga ababo. batema igihuru baca ingando basasa uburiri, bashinga ibiti mu mpande zose z'uburiri bakinga ibirago. umugeni ajya ku buriri, abandi basenya inkwi, baranywa barabyina bararirimba, ubukwe burakomera. birangiye uwarongoye asanga umugeni we, umukobwa arongorwa atyo. cyakora bwenda gucya bizamo amarira. uwo musore arapfa mu buryo butazwi. urwo rupfu umugeni niwe wabanje kurubona bwa mbere kuko bari kumwe baryamye. abonye asamba araboroga cyane arabahamagara ati nimuntabare umuntu aramfanya. baje basanga umuntu amaze kunoga, baramucuza barapfunya barahamba. wa mukobwa basaba urwibutso rwo mu micuzo y'umugabo we, bamuhitishamo ngo yende icyo ashaka. ahitamo gutwara intwaro ze. nuko arikorera ataha. baramuherekeza bamurengeje ishyamba, bamubaza iwabo ati murahashakira iki kandi? baramwinginga bereka umusozi w'iwabo. barataha bajya kuvuga ibyabaye, nawe arataha. ageze iwabo bamubaza ibye bati ko twaraye tubonye umwishywa
bakatubwira ko warongowe none ukabuje wabenze cyangwa se uje guteguriza undi aho gusubiza icyo kibazo agaturika akarira. Baramwihorera. Abandi bakobwa baje kumusura bamubaza ibye nabo akananirwa kubasobanurira kubera amarira, nabo bayoberwa ibye. Nuko yigumiraho. Nyuma y'amezi 2 babona ikiziga ku ibere. Nyina aramwihererana ati uratwite? Undi ati ahari. None hamutekerereza ibye uko yarongoye nuko umugabo we yapfuye. Ati ngibye ibyanjye. Ukwezi kwa 3 gushize indi bimaze kugaragara neza. Abantu bamwe batazi imirongorerwe ye bakayita y'indaro, ndetse abazi gushyushya inkuru babyongorera abategetsi bati umukobwa wa kwa naka yatwaye inda y'indaro. Ababizi neza bakabisobanura, cyane cyane abakobwa bari kumwe nawe ari nabo bazanye umwishywa iwabo. Abo nibo babihagazemo babisobanura neza, naho ubundi bashakaga kumuroha mu kagoma. Umukobwa yibera iwabo rero, inda yijya imbere ivukamo umwana w'umuhungu. Baramurera. Bamaze nk'imyaka 2 avutse aterwa no kurira, ararira bidahozwa, yanga nyina, yanga nyirakuru, yanga na ba nyina wabo. Arerura ararira koko, bagerageza uko bashoboye kose ngo ahore, ariko arananirana. Yanga amata, yanga ibiryo, yanga kuryama, araremba kubera amarira. Bararaguza baratekera, byose bibi by'ubusa. Amaze kuremba abona umugabo mukuru utambika mu kayira hafi y'umuharuro wabo. Ni naho inzira y'abagenzi yabaga. Amubonye yiyaka sekuru, ibwo ni wari umufite, amuzererana ku muharuro, amuguyaguya ngo arebe ko yamira intama y'amata. Uwo mugabo nawe agira ikinyabupfura, yanga guca ku bantu atabasuhuje. Ava mu kayira yarimo aza kuramukanya n'uwo musaza ufite umwana. Umwana akomeza kwiyaka sekuru, asanga uwo musaza wundi uje. Amutegera amaboko mbere yo kuramukanya n'abandi, abanza kumuterura aramuhagatira. Umwana arahora ntiyongera kurira, aramukanya n'abasanze. Babonye ko umwana mukunze baramwinginga ngo amubahera amata. Ati nimuyazane ngerageze ndebe. Barayazana, arayamuha arakunda, aranywa arayamara. Bajya mu rugo kuzana ayandi, nayo arayanywa arayamara. Birabatangaza cyane, barumirwa. Noneho bamutekereza iminsi amaze arira ku manywa na nijoro adasinzira kandi atanywa amata. Bati yanze nyina, yanze nyirakuru, nta muntu n'umwe akunda kiretse wowe gusa, ni wowe tubonye akunda. Bakomeza kuganira. Uwo musaza nawe abaganirira ibya wa mwana we wapfuye. Ati mwebwe muzapfusha mwihambire, ariko ngiyewe urupfu napfushije ni amayobera. Umva umuhungu wanjye yarahagurutse ajya kumpakirwa, muhabo bajyana muhambirira imyaka izabatunga. Barahaguruka baragenda, abikoreye amayoga, abashoreye inka n'izindi mpamvu, bose barahaguruka barajyana nawe. Ngo bageze mu nzira ura n'abakobwa bava mu rufunzo gukura ibibohesho, barabahagarika barababyinira. Ngo barimo umukobwa mwiza, uwo musore wanjye aramukunda, amutera umwishywa, aramusigarana, abandi bariruka barataha, usigaye bararanaho. Mbese aca ingando, umuhungu arongora ubwo. Ngo bigejeje mu rukerera umuhungu wanjye arapfa. Aho bari kumwe baracuza barahamba. Mbona bagarutse banyereka imicuzo bambwira ibye nk'uko mbibabwiye ubu. Ndumirwa. Nyir'urugo ari we ba mwana wabyumvise araterura ati ubumwe buranuka. Ubumwe buranuka we. Akomeza kuvuga iryo jambo ngo ubumwe buranuka we, abandi bikabayobera. Abwira uri ba mwana we ati ngwino tujye mu rugo. Bajya mu rugo, yaka inzoga aramuha baranywa. Ahamagara umugore we ati uyu muntu nakubwira urupfu yapfushije nawe wiyumvire ukuntu yagushije ishyano. Nuko umusaza batekereza byose nk'uko umukobwa wabo yababwiye. Umukazana wabyumvise azana umuheto n'imyambi n'icumi bya wa musore, abishyira imbere ya sebukwe. Ati nyiri ibi bintu niwe nyiri y'umwana. Umusaza yibonye aramenya ati ni iby'umuhungu wanjye. Noneho menye rya jambo so yahoze avuga, ubumwe buranuka koko. Wowe se uyu mwana yabwiwe n'iki koko ko ndi sekuru? Nuko umubabaro w'urupfu wawufasha hasi, bishimira uwo mwana wataruye sekuru akaba ari we umwibwira. Ubwo umwana aguma ku kibero cya sekuru arahasinzirira. Bashaka kumuterura ngo bajye kumuryamisha, akongera kurira. Bakamuzanira sekuru. Umusaza araraho aryamana n'umwuzukuru we. Mu gitondo atumira inka yo gukwa, arayitanga ati nimumpe umugore wanjye n'umwana wanjye. Nuko bamuha umukazana we n'umwuzukuru arabajyana. Umugore amushyingira murumuna wa nyakwigendera, birangira bityo. Izo nzira zombi rero zihurira kuri uwo mwana witaruriye sekuru, nubwo imwe ari nk'umugani indi ikaba igitekerezo. Nizo zakomotseho umugani bagira ngo ubumwe buranuka.